Muribuka ubushize uwitwa Shalomo, uwitwa Lucky yari yaje kumureba kugira ngo amubaze ikibazo gihari, amubaze amuneke nyine amenye ikibazo uko kimeze. Rero hano yamubwiye yuko ari mu iperereza y'uwitwa Cedric. Rero icyo uwitwa Shalomo yakoze, yahise amubwira ati: "Ngewe Cedric mperuka tugura company, ubundi sinzi irengero rye, sinzi ahantu yahise ajya. Ibyo ngibyo nta nubwo bindeba." Undi akomeza kumubaza, ariko Shalomo aravuga ati: "Ngewe nta kintu nongera kuvuga keretse ndi kumwe n'umwavoka wanjye." Ati: "Rero nushaka ubimenye, nta kintu nongera kurenza ku bintu maze kubabwira. Icyo nakubwira ni uko ngo Cedric twaguze, twarangiza sinzi ahantu yaba yararengeye." Mwibuke ko Cedric nyine atigeze agurisha iyi mitungo ye, ahubwo uyu nguyu yari yashimuse uwitwa Alisa, kandi Alisa Cedric yaramukundaga cyane, bituma amutegeka, amushyiraho igitutu cyo kuba yamusinyisha impapuro za company kugira ngo company ijye mu biganza bye. Murabyibuka ibyo ngibyo byose. Rero hano uwitwa Shalomo yanze gutanga amakuru rwose, avuga yuko amakuru ari buyatange ari uko umwavoka we ahari. Uwitwa rero aho ngaho twese tuhavugiriza tugaruka kuri Shalomo. Shalomo rero byamuteye ubwoba, araza abanza abaza uwitwa Gihozo ati: "Gihozo rero," ati, "akazi naguhaye ukageze he?" Ati: "Ko naguhaye akazi ko kugira ngo unekere, naguhaye akazi ko kugira ngo unekere ibiri muri company, bivugirwamo, ibikorerwamo." Ati: "Ariko na n'ubu ngubu bigeze aka kanya nta makuru urampa." Undi aramubwira ati: "Rero muri company nta kibazo na kimwe kirimo." Mwibuke ko ubushize uwitwa Kami ndetse na Dani bamubwiye ati yuko ati ugomba gushaka amakuru uzajya umuhereza byanga byakunda, ati ugashaka amakuru uzajya umuha kugira ngo natwe nyine tugire tumujijishe kugira ngo dukomeze twikorere ibintu byacu. Rero hano uwitwa Cedric, nako uwitwa Gihozo, sorry, uwitwa Gihozo yamubwiye ati: "Rero ariko nubwo nta makuru mfite nonaha, atari hari andi makuru mfite." Ati miru, ati nk'ubu ngubu mu rugo uwitwa Alice mukuru wanjye yagize gutya mbona rwose arishimye muri ino minsi, yishimiye ubukwe bwawe, yishimiye ubukwe bwawe cyane. Akomeza amubeshya gutyo, ariko mwibuke yuko Alice nta kintu na kimwe kimushimishije, kuko hano nyine nibyo yamubeshyaga. Aramubwira ati: "Nigishimiye ubukwe bwawe." Ati: "Banza Alice agukunda," ati: "Banza Alice agukunda rwose cyane, kuko ari njyewe kuva wankorera biriya bintu ngo unce inyuma, ugire gute, unce inyuma, unshimute, unkorere biriya bintu byose, hari njyewe rwose ntabwo njye nagukunda." Ati: "Ariko ubona rwose Alice menya gukunda, kuko uburyo yishimyemo muri ino minsi ntabwo ari uburyo busanzwe." Ibyo byose uwitwa Shalomo arabyumva nk'umunyabwenge, aravuga ati: "Nakubwiye ngo umbwire amakuru y'akazi, sinigeze nkubwira ngo umbwire amakuru y'iwanyu." Ati: "Mu bintu byose wuraguye hano uvuze nta kamaro na kamwe bufite." Aramubwira ati: "Rero ikintu ugomba gukora, nkeneye amakuru y'akazi, ntabwo nkeneye amakuru y'iwanyu." Aho ngaho tuhava uwitwa Shalomo n'ubundi bamuha amakuru atari mazima, ariko nayo amwereka yuko nta gaciro nyine amufitiye, kuko Shalomo ntabwo akeneye amakuru ngo yarise nande, oya, akeneye kumva ese muri company nafashe harimo umwuka umeze gute. Aho ngaho rero twavuye turangiye twigarukira kuri Cedric, yari arimo koroherwa rwose, arimo kwiyogereza utwombo uwitwa tutaramenya izina rye, sinzi nimba mwe mwaramumenye. Haraza wa mukobwa nyine umukunda cyane, haraza amubwira ati: "Yo Cedric, urimo gukora iki?" Nyine ubona yuko akeneye kumuha care, ariko Cedric ntabyo ashaka. Hari ukuntu umuntu aza kukubwira ati: "Nta kibazo, reka nkomeze nkore utuntu twanjye ndimo gukora." Akomeza dukora. Umukobwa yicara aho ngaho nyine rwose aramureba, arimo kureba umuhungu akunda cyane, abona nyine ari umwana mwiza. Arakomeza aramwira, baraganira. Cedric nibwo yamwitegereje, aramubwira ati: "Se ko mbona usa nkaho uri kure?" Kandi nyine buriya umuntu agukunda arakwitegereza, akajya nyine ibitekerezo bye bikajya kure. Ariko Cedric ibyo ngibyo ntabwo yabyitayeho kuko nta n'ibyo yanabonaga. Bakomeje baraganira bisanzwe. Tuba twigarukira hano kuri Lucky ndetse na n'uyu nguyu, ngo uyu nguyu Alisa. Alisa rero arimo guhamagara Lucky ati: "Lucky rero, narimo nagira ngo nkubwire ngo kugira ngo umenye amakuru, ese Shalom, ese cyangwa ibyo nakubwiye bigeze hehe? Ikirego naguhaye kigeze hehe?" Undi aramubwira ati: "Rero nagiye kureba Shalom, ariko mbona Shalom ntabwo arimo gushaka gutanga amakuru, ntabwo arimo gushaka gutanga amakuru, kuko wabonaga asa, ariko asa nkaho hari ikintu ahishe, kandi ikintu ahishe gikomeye cyane." Ati: "Rero kuko adashaka gutanga amakuru, ariko icyo kintu kikazamuhana, kikazamuhama, ni ukuvuga ngo nitumara kubona amakuru yose ahagije, nta kindi kizakurikiraho, ni ugufunga Shalom." Kuko nagenze no kuvugisha bamwe muri ziriya kampani, muribuka yuko yavugishije uwitwa Kami, nawe akamuha amakuru. Kami ni mushiki wa Cedric, akamuha amakuru. Yamara kumuha amakuru, abo bose turabizi ko yagiye abavugisha, tukabona uwitwa avugisha na Shalom. Rero yamubwiye ati: "Wowe humura, ikirego nyirimo, nta kibazo habe na gatoya." Aho ngaho rero twahavuye, turangije twizira hari Shalom. Mwibuke yuko yari afite ubwoba, yavuze rero yari yicaje uwitwa Kami ndetse na Tracy, arimo kubabwira ati: "Ariko sha, murimo kongeraho kugeraho naho munyoherereza abantu baza kuneka cyangwa baza kunkuramo amakuru." Abandi baravuga ati: "Ariko ibyo bintu urimo kuvuga ntabwo tubizi." Mwibuke ko ubushize witwa Kami yari yagize ikibazo cy'uko Shalom yaba yatangiye kubohererezaho abantu babaneka, bamuneka kugira ngo abavanemo amakuru. Ariko hano birahita bibemeza yuko atari we wari wohereje uwo muntu. Uwitwa rero Tracy yavuze ati: "Ariko ibintu urimo kuvuga ntabwo tubizi." Ati: "Ni bande twakohererejeho?" Ati: "Ibintu murimo kuvuga murabizi." Ati: "Kuki umuntu yohererezaho abantu ngo baze ngo bankuremo amakuru?" Uwitwa Kami aravuga ati: "Ariko ese ubundi ufite ubwoba bw'iki bwo watanze ayo makuru nimba nta kintu wikeka?" Uwitwa rero Shalom, mwibuke ko ubushize yari yabwiye Kami ati: "Ntabwo ugomba kunyivangira mu bintu." Ati: "Kuko nutikomeza kwivanga mu bintu byanjye, wowe nzagusohora hano hanze." Abantu baraharira cyane, ariko ubona Shalom ko yatangiye nyine gusa nk'aho akeka bano bakobwa, kandi bano bakobwa nta hantu bahuriye, ahubwo umukobwa arimo gushaka kubana nawe niwe wamutumyeho abantu. Aho ngaho twavuye, twongeye twigarukira kuri Kami ndetse na chéri we Dani. Kami arimo kumubwira ati: "Ibi bintu ndimo kumva mbirambiwe, ndimo kumva birambiwe pe." Mwibuke ko yuko umusaza we rwose, nawe ndi musaza we, ntabwo byakunda. Nuko rero Dani aramubwira ati: "Rero ariko tugomba kwihangana." Ati: "Nta kindi kintu tugomba gukora habe na kimwe usibye gutegereza Cedric." Ati: "Habe na kimwe, tugomba gutegereza uwitwa Cedric." Ati: "Rero wihangane, umere neza, ukomere, umere neza cyane, reka gukomeza guhangayika bigeze aho ngaho." Uwitwa Kami nyine aramwumva, ati: "Nyine nta kundi." Ariko ubona Cedric, nako uwitwa Dani, arimo kumukomeza, kuko hano igisubizo cyonyine gihari nonaha ni uko Cedric yaboneka. Ese Cedric ari amaboko yo kumva muri ariya maboko arabamo ko yanabajije ati: "Ese uriya mumama ajya kuntora yaba yarantoranye na telefone basi ngo dore ko hari nimero twahamagara?" Undi aramuhakanira ati: "Hoya, nayo." Ese bano bantu nubwo yaba irimo, baba nubwo yaba. Wa Morgan afite iyo telefone byakunda bayimuha, simbizi. Aho ngaho twagiye tubona noneho uwitwa papa wa Kami, papa wa Alice nako, yicaje abana be, ariwe Dani ndetse nande na Gihozo. Barimo kubabwira ati: "Rero nta kindi kintu bana banjye, imiryango aba ari imiryango. Tugiye gushyingira mukuru wanyu ariwe Alice, kandi tumushyingire Shalomu." Arimo kubemeza ko nta kindi kintu nyine, iyo imiryango yateranye igashyiraho icyo cyubahiro muba mugomba kukigenderaho mukagisigasira, kuko nicyo kiba kigize umuryango, kikagira icyo bita akarere, kikagira n'icyo bita igihugu. Ni kubashishikariza nko kubabwira ati: "Nta kindi kintu mwakora ku bijyanye na Alice." Mwibuke ko ubushize yatonganyije uwitwa Gihozo cyane, aramutonganya cyane, ati: "Ugomba kugendera ku bintu ndimo kukubwira." Aho ngaho rero twavuye twongeye tugarukana none ahari uwitwa nuza, witwa Cedric, yarimo kuganira na nuza n'uwitwa n'uyu mukobwa wamukunze cyane. Arimo kumubwira ati: "Rero umukobwa mwiza," nako umukobwa arimo kumutera inkuru, arimo kumubwira ati: "Iyo nkuru yanjye, umuhungu naramubuze kandi dufite ubukwe." Yamubwiye inkuru isa nkaho ibabaje, nimba ari iya nyayo, nimba atari iya nyayo, ariko kuri njyewe uko nabibonaga, nabonaga ari inkuru idasobanutse, ngo umuntu yarantaye gutya na gutya, kugira ngo nyine amwereke yuko ababaye, amwereke yuko ababaye, amwereke yuko nawe nyine yamukunda. Cedric arangije aramubwira ati: "Oh, pole kuba uwo muhungu yaragusize." Ati: "Ahubwo nanjye Alice wanjye mperuka dutongana, nta yindi nkuru inza mu mutwe, kwa ko nagize ikibazo mu mutwe, mperuka ntongana na Alice wanjye." Arangije umukobwa amuryamaho, ewana ubona nyine adashaka nyine kumurekura, kumuvaho. Aho ngaho rero twavuye turangije twizera ahari uwitwa papa Alice, wa muhungu Lucky aje kureba. Arangije Lucky rero hano sinzi impamvu yabeshye yuko yaba yariganye na Dani yari aje kureba. Aho ngaho ntabwo ndi bubatinde, ariko mwabonye yuko uwitwa papa Alice yamubwiye ati ntabwo ahari, amubaza n'ibibazo byinshi, ubona asa nkaho yamuketse, avuga ati: "Uyu muntu urimo kuza hano mu rugo rwanjye ni muntu ki? Ni muntu nde? Ni muntu uvuye hehe?" Asa nkaho ubona kuko yamuketse. Aho ngaho twavuye twongeye twizera ahari uyu nguyu witwa Cedric yari aryamye rero, aryamye arangije ahita arota kampani ye, ati: "Kampani yanjye." Ese Cedric yaba noneho agiye gukomeza kwibuka? Yaba yibutse ibintu byose? Yaba yibutse ibintu byose, yaba yibutse ba Shalom n'abamutwariye kampani? Reka dukomeze turebe, dutegereze turebe. Coco, mukomeze mugire ibihe byiza.